ntabwo wajya kwivuruguta mu byaha ngo uzabone icyubahiro cy'Imana. Rero aho wabuca hose uyu munsi umenye ngo ni pasiporo y'ubwami bw'Imana, umenye ngo muri iyo mibabara itari imwe n'icyubahiro cy'Imana urimo kwambara. Ukomeye agonde, woroshye yike, haleluya, kugira ngo aho hantu uciye haguheshe guca bugufi. Ntabwo bikuraho gukomera, ntabwo bikuraho gukora muri Mateusi, ntabwo bikuraho gukora ahantu hakomeye, ntabwo bikuraho ishuri ryawe. Hari abantu batinya bakagira ubwoba bakavuga bati se uyu muntu ndamubwira ko nyijijwe ndimo guca aha hantu, ese ndamubwira ko nyijijwe bimeze gutya, ese ndavuga gute, haleluya. Ariko ngo ibyo byiringiro ni ishema ryawe, haleluya. Haravuga ngo hahirwa umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Y'ubugingo. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza bitari bimwe kuko namara, haleluya, namara gushika. Yesu ashimwe cyane. Nageze kubwira abantu ababwira ngo nubwo utavuga ko hari abanzi bari inyuma yawe cyangwa abarozi n'ibindi, ariko isi y'umwijima yonyine ntabwo ikwemera kuko urayihakana. Bwana sifiwe. Iyo wamaze kuba umucyo ubamaze guhakana umwijima, haleluya. Rero hari ibibangama muri ubwo buzima bw'umwuka, hari ibibangama mu buzima bw'ubwami. Yesu ashimwe cyane. Bwana sifiwe sana. Atukuze. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Imana ishimwe. Haleluya. Ngo hahirwe umuntu wihanganira ibimugerageza kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Iryo ni ryo Imana asezeranije abayikunda. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Yesu ashimwe cyane. Atukuze milele. Iryo kamba ry'imibabaro, iryo kamba ry'intambara, iryo kamba ryahuca, ikamba ry'ibyunyuramo, ikamba ryaho urimo gucishwa. Bwana sifiwe sana. Mu by'ukuri twicaye hano muri twe muri bamwe, hari ibyo twamaze gusingira kuko twihanganye, hari ibyo twasingiriye kuko twemeye, haleluya, gucishwa aho hantu. Bwana sifiwe sana. Nawe nibaza yuko Kristo yataza gucishwa aho hantu, natwe ntago tuba turi hano. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Tumeze nka pasiporo ya papa, haleluya. Ni twebwe cyemezo kigaragara ko Kristo yapfuye akazuka, haleluya, yarangiza akatuzukana. Bwana sifiwe sana. Impamvu yatuzukanye niyo mpamvu twicaye hano. Impamvu yapfuye agapfa ku bwacu akababara ku bwacu niyo mpamvu twicaye hano. Sasa muri ubwo buzima bwose bw'agakiza, hari igihe intambara ushobora guhura nazo, ugahura nazo kuko ukijijwe gusa. Ukijijwe gusa, utari uko ukora icyaha, atari uko hari ikindi cyabaye, gusa byonyine kubera ko wemeye, haleluya, ukemera izina rya Kristo gusa, ukaba urimo gucishwa ahantu haremereye bitewe n'uko, haleluya, hari uwo wemeye utandukanye. Bwana sifiwe. Imana ihabwe icyubahiro. Amina. Imana ishimwe. 13 haravuga ngo umuntu niyoshywa gukora ibyaha ye kuvuga ati Imana niyo inyoheje, kuko bidashoboka ko Imana yoshywa. Imana ihabwe icyubahiro. Wansomera gisu wamfasha. Haleluya. Twari tushyize kuri 14 cyangwa uhere kuri 13. Uhere kuri 13. Umuntu niyoshwa gukora ibyaha ye kuvuga ati Imana niyo inyoheje. Amen. Kuko bidashoboka ko Imana yoshwa n'ibibi. Yego. Cyangwa ngo nayo igire uwo ibyohesha. Amen. Ahubwo umuntu wese yoshwa iyo akuruwe n'ivyo ararikiye bimushukashuka. Amen. Amina. Haleluya. 16. 16 haravuga ngo timukayobe bene data bakundwa. Gutanga. Yego. Gutanga. Timukayobe bene data bakundwa. Gutanga kose kwiza n'impano yose itunganye rwose nibyo biva mu ijuru. Amen. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ngo nihagira uwoshywa ngo atibwira ko yohejwe n'Imana. Haleluya. Ngo ahubwe ibyo bizaba bitewe ngo nibyo urarikira bitari bimwe. Haleluya. Ngo kandi ibyo urarikira, Yesu ashimwe cyane,
ngo bitera icyaha ngo icyaha ngo nako ngo icyaha kiratwitwa haleluya ngo kikabyara ngo cyabyara kikabyara urupfu haleluya nibyo yesa ashimwe cyane haleluya rero ubu buzima bw'ubwami naho bugira amahame kandi bugira kondisiyo haleluya umuntu agomba kubamo mu buzima aya makamba tubona tuzahabwa kuko twihanganye twihanganiye imibabaro itari imwe cyangwa ubuzima butari bumwe cyangwa uhuri mucishwe uyu munsi ntabwo uzahabona winjiye hano hantu haleluya iri jambo rivuga ngo ntabwo bizaba bitewe nuko ari Imana yamwoheje haleluya ahubwo bizaba bitewe nibyo ararikiriye Bwana sifwe sana icyararikira kiragenda kikabyara cyamara kubyara akagitwita cyamara gutwitwa kikavuka haleluya kivuka miki kivuka mu rupfu haleluya yes imana ihabwe icyubahiro haleluya tugarutse kuri iri jambo rivuga ngo bene data mwihanganire bibagerageza bitari bimwe hari ijambo rindi riri mu baroma rivuga nka ryo ibice bitanu murongo wa mbere havuga ngo hahirwa abazanwa hahirwa amahirwe azanwa no gutsindishirizwa no kwizera haleluya abaroma ibice bitanu murongo wa mbere haravuga ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe no kwizera amen dufite amahoro ku mana haleluya kubwo umwami wacu Yesu Kristo yego aho ngaho Bwana sifwe sana haleluya ngo nuko rero ubwo twatsindishirijwe na Kristo haleluya amen ngo dufite amahoro menshi muri yo Bwana sifwe yes haleluya haleluya Bwana sifwe sana haleluya iri jambo naritekereje ndihuza na iringiri twasomye bwa mbere mpita numva umusaruro wo gukurikira Yesu uhagaze neza umusaruro wo gukurikira Imana uhagaze neza umusaruro wo kurwana ishyaka haleluya ibi bintu byose ni ishyaka rituma twinjira aho tutakagombye kwinjira cyangwa ugatsindishirizwa izo ntambara urimo gucamo cyangwa ugatsindishirizwa aho hantu urimo guca ibyo byose haleluya amen umusaruro n'uyu nguyu haleluya ngo nuko rero tuzatsindishirizwa no kwizera dufite amahoro menshi ku mana imana ishimwe cyane tuzatsindishirizwa na data wa twese kubera yuko haleluya twihanganye imana ishimwe cyane wizeye ugatsinda Bwana sifwe sana hari ahantu watambutse hari ibyo warenze hari ibyo warengeje amaso hari urugamba watsinze imana ihabwe icyubahiro hari ahantu watambutse hari ubuzima bumwe warengeje amaso Bwana sifwe sana n'ukuri mbabwiza ukuri ntabwo twatera intambwe muri ubu bwami ntabwo twava ahantu tuba twumva ibintu byose twarilaxinga tukumva biratworoheye ariko haleluya haleluya yesa shimwe cyane atukuse mu byukuri nta kintu na kimwe kitarwanirirwa kandi nta kintu na kimwe kitagira intambara nta kintu na kimwe kitagishwamo imbaraga kitagishwamo gutwarana imana ishimwe cyane atukuse ibintu byose bisaba gupushing ibintu byose bisaba imbaraga bisaba kwihangana bisaba kwizera bisaba kumva haleluya imana ihabwe icyubahiro nicyo kitwicaje hano nicyo cyateye imitima yacu guca bugufi twavangoma turizeye duciye bugufi imbere yawe utwambika imbaraga utuneshereze uturwanirire utubere imana Bwana sifwe sana haleluya imana ihabwe icyubahiro amen komeza dusome twumve abaroma yego kabiri wadushikirije ubu buntu dushikamyemo imana ishimwe kuko kwizera ngo tubone uko twishimira ibyiringiro zo kuzabona umukiza ubwiza bw'Imana amen Imana ibuhe umugisha haleluya Imana ihabwe icyubahiro haleluya yadushikamije haleluya yadushikamije umutima haleluya haleluya kugira ngo bizaduheshe Bwana sifwe sana amen kuzabona inyungu z'ubwami bw'Imana kuzabona umusaruro w'ibyo wakurikiye kuzabona umusaruro w'ibyo uhagazemo kuzabona umusaruro haleluya amen kuwo wakurikiye Bwana sifwe sana Imana ihabwe icyubahiro. Ngo yadushikirije ubu buntu dushikamyemo haleluya. Kubwo kwizera haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Iki twicaje aha twicaye kubera ko twizeye imbaraga z'Imana. Haleluya. Twizeye kugira neza kw'Imana. Niyo mpamvu yadushikamije umutima iragukomeza ukumva urashaka kubivamo cyangwa ukumva wananiwe cyangwa umva wasubiye inyuma ariko ukumva mu mutima wawe wakomeye.
Imani habwe icyubahiro. Hallelujah. Impamvu wakomeye niki? Nuko yagushikamije umutima. Hallelujah. Hallelujah. Ukabishikamamo, ukabishoramo imizi, ukumvura bikomereyemo, ukumva byizereyemo, ukumva mu mutima we harakomeye. Imani habwe icyubahiro. Amen. Hallelujah. Hepfo gatatu harava ngo ariko si byo byonyine ahubwo twishimira no mu makuba yacu Imana ishimwe kuko tuzi yuko amakuba atera kwihangana Imana ishimwe haleluya haleluya Imana ihabwe icyubahiro yaduteye yadushikamije umutima Imana ishimwe kugirango twihanganire ibitugerageza bitari bimwe haleluya izo ntambara ucamo aho hantu uca shora kubivuga gutyo bakava batari ko se uyu muntu uko yatinze ku ntambara byagenze gute haleluya ariko si ugutinda kuri iryo jambo Imana ihabwe icyubahiro haleluya ariko mu byukuri niki jambo ry'Imana ritubwira kuko aho hantu ntabwo wahacishwa cyangwa ntiwakwemera cyangwa ntiwakwinjiraho winjira udaciye aho hantu no mu buzima busanzwe no mu buzima bw'ibifatika hari ahantu umuntu abanje aca kugirango asingire ikindi Imana ishimwe akazi kugira ngo ukabone uradepoza ugasenga ukinginga ugahamagara ugaca bugufi kugira ngo uheshwe icyo udafite rero nibi bintu by'ubwami bisaba kugira ngo duce bugufi kugira ngo dusingirizwe ibyo dushaka cyangwa dusingirizwe icyo tudafite Yesu ahabwe icyubahiro haleluya ngo twishimire amakuba yacu haleluya ayo makuba ni ryo jambo twasomye ivango bene data mwihanganire guca ahantu hatari hamwe Haleluya. Haleluya. Ngo hanyuma ngo mwishimira ayo makuba yanyu. Ayo makuba na ya Kristo. Haleluya. Naho Kristo yaciye, nizo ntambara yaciyemo. Tubyishimire kuko nibyo biduhesha gusingira icyo tudafite. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana ishimwe. Ngo kwihanganira kandi kwihangana kugatera kunesha ibitugerageza. Ibitugerageza. Haleluya. Uko kunesha kugatera ibyiringiro. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Ibyo byose bidutera ibyiringiro. Byuko Imana izagendana natwe. Byuko Imana izabana natwe. Haleluya. Haleluya. Ibyo byose bidutera kurenza amaso. Haleluya. Tukinjira handi hano. Ibyo byose bituma wambutse intambara amaso. Haleluya. Yabi uri mu uyu munsi byabi byo uzabone ejo. Haleluya. Ntibizagutera ubwo buri muri Kristo Yesu. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana izagendana natwe, izabana natwe. Kandi iyo mibabaro duhura nayo muri Kristo bizadutera ibyiringiro, bizadutera kwizera, bizadutera kwihangana, bizadutera haleluya, bizagusingiriza icyo udafite, bizakwambika umwambaro utari wambaye. Umushize umugabo yaratubwiye, aratubwira ngo ari muri kaminuza, ngo abandi bose bamusize muri kaminuza, haleluya. Barasohoka baragenda, hanyuma baza kumukurura ngo bamukuraho yarari, bamurambiwe aho hantu. Hamvu bari bamurambiwe Yesu ashimwe cyane. Iriya ni imibabaro, haleluya. Iyi niyo mibabaro turimo tuvuga hano. Ntabwo ari imibabaro iyi ngiyi uhura n'ibyaha. Haleluya. Amen. Imana ishimwe. Atukuze. Iyi mibabaro ya Kristo itandukanye n'imibabaro y'ibyaha. Bwana asifiwe. Yego. Ibyaha bitandukanye n'umubabaro wa Kristo. Imana ishimwe. Amen. Ariko umurebe uriya mugabo fresheri yari afite, murebe igihe bamukurura, murebe igihe uyu munsi ahagazemo. Bwana sifiwe. Amen. Iriya niyo mibabaro ya Kristo. Uyivamo ukaba mushya. Uyivamo ukambara imbaraga. Uyivamo ukagira ijambo. Uyivamo ukagira ubwiza. Uyivamo Imana ikaguha ubwenge. Uyivamo ukanesha. Uyivamo ukambara imbaraga. Uyivamo ugahindurirwa ubuzima. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Nubwo ntarisomye nkuko wenda ngo ndisobanure neza cyane, ariko nzi neza. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Iyo mibabaro ni mibabaro ya Kristo. Ntabwo ari mibabaro y'ibyaha biri hano hanze hano. Ni mibabaro y'ubwami bw'Imana. Kandi iyo mibabaro kizakubwira iyo mibabaro y'uyifite. Haleluya. Amen. Imana igiye gutabariramo, Imana igiye kwambikiramo imbaraga, Imana igiye kwambikiramo guhishurirwa, Imana igiye kwambikiramo ijambo ryayo, Imana igiye guhamo ubwiza. Haleluya. Haleluya. Ujye uyineshereza kuberako niyo pasiporo dufite. Imana ishimwe cyane. Nicyo kiraro dufite. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Nicyo kiraro dufite twambukiraho, nirwo rurera twonkeramo ubwiza bw'Imana. Nirwo rurera twonkeramo icyubahiro cy'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Bitagenze gutyo, ntabwo twasa na Kristo. Haleluya. Haleluya. Ntabwo wajya gufasha umuntu ngo umubwire ngo nabayeho muri ubuzima bwo kubaho gutya, nabayeho kunuku, byagenze neza, narariye amafiriti ndahaga ngubwa neza.
Bwana sifiwe. Hallelujah. Kandi warababaye ararusha merewe nabi. Biragusaba ko uca ahantu kugira ngo nuhava iyo bagaje uhawe uyihereza abandi kugira ngo babashe kuhahaguruka. Imana ihabwe icyubahiro. Atukuze. Imana ishimwe cyane. Hallelujah. Ushobora kwicara ukibaza uti se ko nakijijwe abandi mo mpura n'ibintu bindushya ndimo kandi mu mana bavuga ngo mu mana nibyiza birera biratunganye. Bwana sifiwe. Ntabwo bitunganye bitunganye kuko twahawe imbaraga z'Imana. Bitunganye kuko twahawe umwuka wera. Bitunganye kuko twahawe inzira y'agakiza. Bitunganye kuko twihanganira iyo mibabaro. Bitunganye kuko twihanganira izo ntambara. Ariko ntabwo bitunganye. Haleluya. Bwana sifiwe. Kuko tuzagenda tambarare tukagenda ku nzira igoroye. Imana ishimwe cyane. Hari aho ugomba guca kugira ngo iyo pasiporo yawe ibone uko ikora. Imana ihabwe icyubahiro. Kandi aho hantu iyo umuntu ahaciye Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Yaba umwana, yaba urwaje umwana, yaba udafite umugabo, yaba umufite, yaba abana batiga, yaba uca aho hantu. Icy'ingenzi gusa uraba utari mu byaha by'isi. Ariko uri mucishwa aho hantu. Imana ihabwe icyubahiro. Atukuze. Ngo nimwishimire iyo mibabaro yo muri Kristo Yesu. Ngo kandi iyo mibabaro. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Haleluya. Sara amaze guhabwa umwana. Haleluya. Imana amuha isezerano yo kubyara. Ariko arategereza, arategereza. Haleluya. Araheba. Ariko kubera ko yizeye imbaraga z'Imana. Kubera ko yemeye ya mibabaro ikamugeraho. Haleluya. Hari ibyo duhura nabyo atari uko abaye mubi, atari ukuri mubi, ariko kubera ko gusa hari ikimana iri mushaka ku buzima bwawe. Hari ikimana ishaka kugeraho. Imana ihabwe icyubahiro. Nibaza ko Sara kugira ngo abone umwana muri biriya bihe byatewe n'imbaraga z'Imana, byatewe n'isezerano yari riremereye. Haleluya. Byatewe no kugira ngo nacu twicaye hano uyu munsi. Imana iducarenginge. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Imana itaducarenginze. Abanyabwenge bari hano hanze aha n'abanyamashuri n'abakomeye n'aboroheje ntabwo bakumva. Ariko hari ibintu Imana agiye ikora ikinyuranyo kugira ngo wumve imbaraga z'Imana. Ukomeye agonde, woroshye yike. Haleluya. Kugira ngo aho hantu uciye haguheshe guca bugufi, haguheshe kwemera ubwiza bw'Imana, haguheshe kwambara imbaraga nshya, haguheshe kumva ubwiza bw'Imana. Nukuri hari ibintu utari mu mwuka, hariho umwuka w'Imana atakuriho, hari ibintu utakumva. Imana ishimwe cyane. Nigeze kwibaza ngo ndibaza se niba hariho umuntu uba wicaye mu materaniro atariho atumva ubwiza bw'Imana, ese biriya bintu abishyikira gute? Ese abyumva gute? Iyo basirimba yumva basaze, iyo basenze yumva bitavamo. Haleluya. Ariko biriya byose kugira ngo tubyumve nuko hari imbuto y'ubumana turimo, nuko hari imbuto y'ubwami guteretsemo. Mpamvu ufite inyota byaba bidasobanutse, byaba byasobanutse, nuko hari ubwiza bw'Imana bukurimo, nuko hari imbuto y'Imana iguteretsemo. Wowe ukomeze usunike gusa, waba ubabara, waba utonekara, waba bitagenda, waba wumva bidatsimbuka, waba wumva bitavaho biri. Ariko tubwiwe yuko iyi mibabaro yose ya Kristo tuzayiherebwa ikamba, tuzayiherebwa kwihangana. Ntwaro yo kwihangana ntabwo ipfa kuza. Imana ishimwe. Haleluya. Mana yo kwihangana ica ahantu. Haleluya. Ica muri iyo mibabaro itarimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Atukuze. Bwana sifiwe sana. Iri jambo narwanye naryo nkomeza ntekereza se. Iri jambo. Haleluya. Hari ukuntu dushaka kuvuga uko abantu bashaka. Imana ishimwe. Cyangwa duhagarara uko abantu bashaka ko duhagarara. Kwavuga uti se iki kintu ni nkivuga kirumvikana gute? Haleluya. Icy'ingenzi cya mbere ni ukucyumvira mu bwiza bw'Imana, hanyuma ukakivuga. Haleluya. Kikazira mu mbaraga z'Imana, ntikize cyambaye ubusa, ntikize kifite ubusa. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Atukuze. Rero aho waba uca hose uyu munsi umenye ngo ni pasiporo y'ubwami bw'Imana, umenye ngo muri iyo mibabaro itarimwe ni icyubahiro cy'Imana urimo kwambara. Haleluya. Gusa utazakivanga n'icyaha. Ibyaha, ibyaha. Ntabwo wajya kwivuruguta mu byaha ngo uzamone icyubahiro cy'Imana. Ntabwo wakwivuruguta, ntabwo wakora ibyo ushaka ngo uzakomezwe. Ntabwo wakora ibyo wumva ngo uzihangane. Imana ishimwe cyane. Gusa kuba uri mu nzira y'agakiza, uri mu nzira y'ubwami bw'Imana, aho ho uzakomezwa, aho ho uzambikwa imbaraga, aho ho uzahishurirwa. Hari ijambo ubushize umukozi w'Imana yigeze kwigisha
aravanga ibyo ntabwo bikuraho amashuri ntabwo bikuraho gukomera ntabwo bikuraho gukora muri Mateusi ntabwo bikuraho gukora ahantu hakomeye ntabwo bikuraho ishuri ryawe haleluya hari ijambo njya nkunda gutekereza rivuga ngo ni twebwe banyabwenge haleluya niba twe turi abanyabwenge bubwami bw'Imana kandi akaba ari twebwe dutanga ubwenge nyakuri bushyitse buzima bufututse haleluya niki gituma utagenda ufite confidence mu nzira utagenda wumva ufiture ireme mu mutima wumva ukomeye haleluya muri izo ntambara zawe muri uko gucamo aho hantu uca hose ukahacuvuga ngo mana uko biri kose Bwana sifiwe sana. Amen. Naratoranijwe haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Ukahacuvuga ngo amashuri yanjye narayizi ibyo ndabizi. Haleluya. Ariko amashuri najye hasi cyubahiro kibi kigi hejuru. Kandi icyo cyubahiro cy'Imana ntikizareka ko iryo shuri ryawe rikora. Ntikizareka ko ubwo bucuruzi bukora. Ntikizareka ko titre yose ufite yagira umumaro ku buzima bwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Atukuze. Yesu ashimwe. Amen. Reka dusome aho kare tugeze kuri gatanu gatanu haravuga ngo bene ibyo byiringiro bene ibyo byiringiro tubikoze isoni kuko urukundo rw'Imana rwasabye mu mitima yacu kugwa umwuka wera Imana ihabwe icyubahiro Imana ishimwe amen ngo bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni haleluya amen ngo bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni ngo kubera urukundo rw'Imana rwasaze muri twebwe Imana ihabwe icyubahiro amen Imana ishimwe atukuze haleluya Imana ihabwe icyubahiro. Teka ryose. Bene ibyo byiringiro ntibikoze isoni. Bwana sifiwe. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Kwari Imana. Haleluya. Amen. Ibyo byiringiro ntibimwaza, ibyo byiringiro ntabwo bikoze isoni. Haleluya. Hari abantu batinya bakagira ubwoba, bakavuga bati se uyu muntu ndamubwira ko nyijijwe ndimo guca hahantu. Ese ndamubwira ko nyijijwe bimeze gutya. Ese ndavuga gute? Haleluya. Ariko ngo ibyo byiringiro ni ishema ryawe. Haleluya. Iyo wamaze kumenya umuntu cyangwa ukamenya uwo wakurikiye uwo wasanze uwo wizeye uwo wiringiye mu byukuri nta pfunwe ubugisigaranye mu mutima wawe utangira kugenda uramuviva uramwumva utangira kuryoherwa n'uwo muntu wizeye utangira kugenda wubwiza bw'Imana kuvuga ngo Mana niba aha hantu ndimo guca haleluya hagutera ishema niba aha hantu ndimo gutambuka niba ibyiringiro bidakoze niba haleluya ibyiringiro bidakoze isoni Imana ishimwe cyane amen haleluya atukuze n'ukuri ngo ibyiringiro ntibizadukoze isoni haleluya kuvuga huca kuvuga hunyura kuvuga huri mucishwa ubuzima uri uyu munsi uwo wizeye birashoboka ko wamwizeye wamara kumwizera ukamwiringira ukicara wamara kwicara ukaburimo guhura n'ibintu bimwe na bimwe bituma sinzi impamvu nakomeje kuvuga iri jambo ukaburimo guca ahantu hatuma haguhinyuza wawundi wizeye hahinyuza imbaraga z'Imana hahinyuza wawundi wiringiye haleluya rero ijambo ry'Imana ritubwira ngo ibyo byiringiro ntibikoze isoni uko byagenda kosa urimo guca ntago hateye isoni keretse niba uri mu byaha Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Data shimwe. Haleluya. Haleluya. Komeza giso. Gatandatu haravuga ngo tukira abanyantege nke mu gihe gikwiriye. Kristo yapfiriye abanyabyaha. Haleluya. Imana ishimwe. Haleluya. Niwagarukiraho. Nibaza yuko message yacu iri igarukiye hano haleluya amen imana ihabwe icyubahiro ngo tukira abanyantege nke haleluya mu gihe gikwiriye kristo yaradupfiriye haleluya imana ishimwe amen aho yadupfiriye turi abanyantege nke yashakaga ko uyu munsi w'umunyembaraga imana ishimwe amen yashakaga kugira ngo akubyaze ko ubu munyembaraga akubyaze umunyabushoboza akubyaze haleluya uyu munsi akubyaze kuva hahandi utatekerezaga ko wahava gusohoka hahandi utatekerezaga ko wasohoka imana ihabwe icyubahiro atukuze rero iri jambo ry'Imana turyizere turyikomezemo turishikamemo haleluya twambara imbaraga ntucike intege ntunanirwe ntusubizwe inyuma nibyo ubonesha amaso yawe nibyo ureba imana ihabwe icyubahiro ufata ukomese wambara imbaraga z'Imana haleluya amen ntusubizwe inyuma nibyo urebesha amaso yawe ntusubizwe inyuma nibyo ngibyo uwibaza yuko
hanze bisa naho biteye isoni ariko muri Kristo Yesu ntirago biteye isoni kuri twe haleluya twamaze gusobanukirwa kwa umwambaro w'abana b'Imana Imana ishimwe haleluya Imana irushaho kutwambika imbaraga haleluya haleluya hari jambo nasomye riri muri Zaburi 89 murongo wa 21 haleluya Imana ishimwe 84:21 Yego mbonye Dawidi umugaragu wanjye musiza amavuta yanjye yera haleluya haleluya ikiganza cyanjye kizajya kibana nawe haleluya haleluya ukuboko kwanjye kuzamukomeza umwanzi we ntazamutungura kandi umunyabyaha ntazamugirira nabi Imana ihabwe icyubahiro haleluya Yesu ashimwe cyane amen ndimo somira ijambo nahise mbona ko ahangaha amasomye numva neza ko Bwana sifiwe sana iyo ni ifumbire y'abamenye Imana haleluya haleluya ibi ni byo tuzahabwa mu gihe watsinze aho hantu watsinze urwo rugamba watsinze aho hantu urimo guca watsinze aho hantu haleluya Imana ihabwe icyubahiro aho urimo guca aho urimo kunyuzwa aho hose ibyiza by'abamenye Imana ibyiza by'abasobanukiwe ubwiza bw'Imana haleluya mpita numva ari nkaho ari bigarutse kuri rya jambo rivuga ngo tuzambika ikwamba mu gihe twatsinze izo ntambara mu gihe twaciye aho hantu tukahaca neza Imana ihabwe icyubahiro haleluya Bwana sifiwe uyu yari Dawidi urimo kuvugwa ariko noneho nahise mbigarura mu buzima bwacu navanga ibi ngibi n'iby'ubwiza bw'Imana haleluya nibyo tuzambikwa nk'abana b'Imana nibyo tuzahabwa nk'abana b'Imana Imana ihabwe icyubahiro ngo nabonye Dawidi haleluya umugaragu wanjye musiza amavuta haleluya amavuta yanjye yera ikiganza cyanjye kizajya kibana nawe ukuboko kwanjye kuzamukomeza kuzamukomeza abanzi umwanzi we ntazamutungura kandi umunyabyaha ntazamugirira nabi haleluya Imana ihabwe icyubahiro niduhagarara tukagenda neza Imana izatwivuga haleluya nkuko yivuze Dawidi ikagenda imuvuga mu ijambo ikagenda imuvuga ibyo yagiye akora haleluya atukozwe nawe haraho yaciye kandi ahace haleluya Imana ihabwe icyubahiro amen ahace Imana ishimwe amen ahace amaze kuhaca yabonye ibisubizo byo gucaho hantu haleluya amen yarahaciye aca muri zo ntambara acaho hantu hose uramuzi ko yaragiye yabaye mu ishyamba igihe kirekire urabizi ko yagiye acishwa mu buzima buremereye Imana ihabwe icyubahiro ariko igihe kigeze Imana imugurana haleluya amen Bwana sifiwe imugurana kumwambika imbaraga imugurana kumuvuga ibigwi imugurana gukora neza imugurana haleluya kumuvuga neza kwa aho hantu yahaciye umucyo akahacana gukomera akahacana imbaraga Imana ihabwe icyubahiro amen data wa twese atuganze muri uyu mugoroba haleluya haleluya Imana ishimwe amen haruguru haravuga 24 ngo nange nzamubi ngo nange nzakubita ababishabe ubwanjye haleluya isomera giso 24 Zaburi yego isi nibi yuzuyemo oya 89 igice cya 89 umurongo wa 21 kugera ku murongo wa 24 89:21 haravuga ngo mbonye Dawidi umugaragu wanjye oya sinzi niba nanje nzakubita yego ababishabe bagwe imbere y'intebe ye yego nzakubita abamwanga yego ariko umurava wanje n'imbabazi zanje amen bizabana nawe Imana ishimwe kandi izina ryanje rizashirisha hejuru ihembe rye amen Imana ishimwe haleluya amen izo ni imbaraga z'Imana
zizaba zagendanye na Dawidi. Haleluya. Amen. Ngo azakubita abanzi be bazagwa imbere y'intebe ze. Haleluya. Amen. Imana ishimwe cyane. Ibyamugeragezaga byose. Haleluya. Haleluya. Imana amubwiye ko izabitsindira imbere ye. Haleluya. Haleluya. Azakomera azashikama. Haleluya. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Azakomeza. Haleluya. Ibyamugeragezaga byose azabitsindira imbere ye. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Niko ijambo ry'Imana ritubwiye. Haleluya. Ngo ari kumurava wanje n'imbabazi zanje bizabana nawe. Haleluya. Ngo kandi izina rye rizashyirwa hejuru. Ngo ihembe rye nzarishyira. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Data wa twese atuganze. Amen. Imana ishimwe cyane. Atukuze. Haleluya. Amen. Nzashyira inyanja mu ntoki ze. N'inzuzi mu kuboko kwe kuburyo. Mu kuboko kwe kw'iburyo. Haleluya. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Izo ni imbaraga z'Imana. Haleluya. Haleluya. Izo ni imbaraga z'ibyiza Imana izadusingiriza. Wewe uyu munsi turasoma Dawidi ariko noneho wewe wishyire mu mwanya we. Haleluya. Amen. Wishyire mu mwanya uvuga uti Imana. Haleluya. Aya masaha nicaye hano. Bwana sifiwe sana. Nanjye abanzi banjye batsindira imbere yanjye. Haleluya. Amen. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Unyambike imbaraga. Haleluya. Untsindishirize intambara zose. Untsindishirize aho ndimo nca hose. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Hariya hose ndimo guca hatari hamwe. Ziriya nzira zose ndimo gucamo zitari zimwe untsindishirize. Haleluya. Atukuze. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Imana idufate amaboko. Imana ikurwanirire kandi Imana ikuburanire. Nzi neza yuko iyo wahagaze neza ukagendana n'Imana, Imana igiturwanirira. Imana igiturwanirira. Imana igituburanira. Haleluya. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Amen. Imana igibana natwe. Imana igituvuganira aho utabasha kuvuganirwa n'amafaranga. Imana igikuvuganira aho utavuganirwa n'ukomeye. Imana ihabwe icyubahiro. Bwana sifiwe sana. Ujye uvuganirwa aho umuntu atakuvuganira. Izi ni imbaraga z'Imana. Imana iduhane umugisha kubwira ijambo. Yesu aduhane umugisha mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Amen. Ugira imana ufite imana bamwe biringira bakomeye mu butegetsi abandi biringira imiryango n'amafaranga abandi biringira amagare n'amafarashi ariko twe tuziringira Uwiteka Imana Data Abiringiye Uwiteka Eka bameze Umusozi Siyoni Utabasha kunyeganyezwa Uko imisozi igose Yerusalemu Uko ni kuwiteka gosa abantu be. Bwana sifiwe. Haleluya. Iryo jambo ryatuzana gusa. Kumenya ariko ukazana ugataha umutima ukakubwira ngo naje. Nari mfite ibyiringiro bika ukavuga ngo mfite imana. Twashaka tunona tugasenga tugataha. Ugataha ni jambo rivuga ngo mfite imana kuba ngira imana. Katuzaha muri bigaza duhi imana icubahiro. Imana ibahishurire iziduhishurira amaterano iduhishurira ibintu biba hano iduhishurira ibintu biza bivugwa hano kandi iduhishurire ko kunezerwa ntabwo ari kuba udafite ibigeragezo ya dufite imana kuba dufite imana tuzamura ibiganza kuba dufite imana Chup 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 chup
Kaktira garza fayo. Hallelujah. Atukuz. Igitaramo bari kinyamwuka. Huga nuka yutegereza ko. Hallelujah. Bakwibutsa gukoresha umuhamagaro wawe. Nuka yutegereza ko bakwibutsa gukoresha impano yawe. Nuka zumba baba gushitura. Nuka yutegereza ko bagushitura. Kai nanone uje uzirikana ko hari umuntu uzavuga ngo sinejejwe nabyo kwera imbaraga Imana ni gutiza imbaraga nta kindi zisobanuye ni ukuzikoresha kugira ngo duhimbaze Imana wana sifiwe Yamuna abantu benshi basirimba bajya bategereza ngo babanze bagire umwanya wo kubahamagara kandi maze iminsi mbibona bajya bategereza ngo babahamagare kandi abandi bigasa nka hari amatimu ngo baze ngwira timu ngwize gutambuka siko mu rusengero bimeze turi materaniro ni inyungu za materano si inyungu za timu siko bimeze ra tuzamura ibiganza rero haleluya yaba imbonera fo yaba imbonera abandi nta mwanya wo kugira ngo tuzo kugira umwanya wanyu umwe nyine siko materano ameze ni inyungu za materano siko bimeze nushobora guhimba ujye ubikora uko nta mwanya wa masini si competition. Ntabwo ari competition ngo runaka ngo ntibamutambukije ngo nguze ku blaming ngo nti oya. Ko turagira. Yes! Yes! Ha! Yes, yes! Thank you.
Rakose Rami, yes.